Nishimiye kubana namwe kuri bamwe nitwa Irukanaga abandi ndi mushya nitwa Nzungu kurangiye rero kuganira namwe ijambo ry'Imana kwitegura kubingira kamaro niwo mutwe w'amagambo tugiye kuganiriraho mu isi hari abantu uburyo bwinshi ariko havugwa cyane cyane abantu babiri havugwa abeza hakavugwa n'ababi Icyakora kuba mu bindi bihesha ishema nubwo umuntu avugwa kenshi ahubwo ihesha umuntu ishema ni ukuba ingirakamaro kuba ingirakamaro ntabwo ari kwigeza ku byiza gusa ahubwo no kugeza ku bandi birahari iyo rero ko ariyo ngingo turi buganireho kandi ndende hari abantu bagera kuri bane basabwa gutekerezwaho kandi nabo bakitekerezaho yarangiza ngo nibura barebe ko baba ingirakamaro kuko kuba ingirakamaro kwabo bigera kuri benshi abo ni ababyeyi ni abigisha ni abaganga n'abategetsi aba bantu uko ari bane ni urufatiro ku isi ni inkingi z'urufatiro ku mahirwe cyangwa se ku ngorane isi ishobora kubona niyo mpamvu ugerageje kubitekerezaho neza ugatekereza uri umubyeyi ufite ikivi kinini mu kuzana abantu ngo babe ingirakamaro uri umutegetsi ufite ikivi kinini kugira ngo utume abantu babe ingirakamaro uri umwigisha ufite ikivi kinini cyatuma abantu babe ingirakamaro uri muganga waba ufite ikivi kinini cyatuma abantu baba ingirakamaro ibyo bintu bine nibyo twashatse ngo nibura kuba ingirakamaro kube gufite ishingiro ku babyeyi turahera ku bana babo ababyeyi ba mbere Adamu na Eva ntabwo bigeze baba bana bavutse bakuze Imana yarabaremye bose bava mu biganza by'Imana bakuze ni umubwiriza karindwi 29 aranditse ngo icyonzi cyo nuko Imana yamye umuntu ari mwiza cyakora abantu bishaka ibihimbano abo bantu basabwa kurera ni nayo mpamvu itegeko rya gatanu ryo rya mbere ryagenewe abantu rivuga ngo wubahe so na nyoko imigani gatandatu abo babyeyi umugabo agomba gutegeka umugore akigisha ni inshingano ikomeye cyane mu Efeso gatandatu umurongo waho ni uwa mbere abana basabwa kumvira ababyeyi babo ariko mu mwami ubwo bivuze ngo ababyeyi batumvira Yesu kubumvira wakwibona habi noneho ingingo nk'izo ngizo zigiye zikomera mu migani kuko duhereye ku mwana kandi ahantu hose turi bugerageza turagerageza kuhanyura mu buryo bwihuta gusa imigani 23 umurongo waho n'uwa 22 na 24 hatwereka neza icyo umwana akwiriye kwibaza kugira ngo nibura ye gutetereza ye kuzabya ye kuzazanya abamubyaye haranditse hagira ati umubwira so wakubyaye kandi ntugahingira nyoko ageze mu zabukuru guhingura biroroha cyane kuko iyo ababyeyi bari imbere yawe uri mu myaka y'ubusore nabo bari mu myaka y'ubusaza ubuntu ubarusha byinshi ubarusha ubwiza ukabarusha imbaraga ukabarusha kwihuta ukabarusha amashuri mbese ukabona byinshi cyane aho wahera wahinyura ukaba uhafite ariko umwana w'umunyabwenge ntiyahinyura ababyeyi kuko igishoro cya mbere atakwibonaho atakwigira atacururiza atahaba nk'impano ni ukubyarwa niyo mpamvu umuntu wese uzi ubwenge w'umwana agomba kwirinda guhinyura ababyeyi be niyo mpamvu itegeko rivuze ngo kandi ntugahinyure nyoko ageze mu zabukuru gura ukuri ntuguranure ubwo ni wa mwana gura ubwenge no kwigishwa n'ubuhanga aya mashuri atatu ageze umuntu ku bintu bikomeye gura ubwenge ukagura ijambo bavuga ngo gura ubwenge kwigishwa n'ubuhanga ni uko utangira igihe ntabwo ari minervoire umuntu akwiriye kwicara imigani igice cya mbere 5 yarangiza kugira ngo umunyabwenge atege amatwi yunguke ubwenge ubwenge buragurwa gukiranuka cyangwa se ubwenge buragurwa kwigishwa biragurwa n'ubuhanga 24 se w'umukiranutsi azishima cyane kandi ubyara umwana ufite ubwenge azamwishimira so na nyoko bishime kandi utere nyoko wakubyaye kuvuze impundu
Murumva gusoza uyu mwaka twifurije abato bose gutuma ababyeyi babo bavuze impundu. Kubifurije yuko mutahinyura ababyeyi banyu bageze mu zabukuru. Ariko ibibazo byo kwibazwa ni ibiki? Ni ukwibaza ngo mbese ko ndi umwana maze iki na maze iki nzamara iki. Ibyo bibazo bishingiye ni hehe? Ku mwana maze iki? Kabiri, kuri njye ho nimara iki? Gatatu, ku bandeze maze iki? Kuko umuntu ashobora kubwira ababyeyi bamureze cyangwa akaregwa n'abandi niba barapfubye abo babyeyi cyangwa niba barapfuye. Ku bandeze mbamara iki? Gatanu, ku bambona undebye we bimwungura iki? Nikashima nikaganiki yakwigana nikiyatekerezaho. Icyo nacyo umuntu akiri muto akwiriye kukibaza. Gatanu, ku banyumva. Kuko muri iyi si hariho abantu bakureba ariko bagaha agaciro uko uvuze, uramutse wicecekeye gusa bakaba bataguha agaciro kuko imitekerereze yabo iratandukanye. Ku bakumva bo ubungura iki? Gatandatu, ku bandeberaho. Umuntu aremanwa karakteri bita imitatire. Hari abantu biteguye kukwigana. Uzabungura iki nibakwigana? Bakwiganye kuvuga, bakwiganye guseka, bakwiganye kwicara, bakwiganye kuryama, bakwiganye gusoma, mbese nibakwigana bizamara iki? Ukwiriye kukibazaho. Karindwi, ku bavandimwe. Aha ngaha naho ugomba kubyumva. Abavandimwe muvukana buriya bazagukuraho iki? Ni iki bakwigiraho? Upfuye n'uruhe rwibutso uri kumwe n'iki nabo? Ni iki ubamariye? Kandi udahari baba bahombye iki? Iyi ngingo ya cyenda ni ku baturanyi, ndetse nacyo bigomba kwibazwaho cyane. Abaturanyi muturanye, abaturanyi ne wanyu, abo mwiganye, abo mwakoranye, abo mwagendanye, abo mwacurujanye, waba warabamariye iki? Inshuti zo mwasangiye, mwagendanye, mwakoranye, mwasangiye igenamigambi, wasanga warabamariye iki? N'abazagukomokaho nabyo ugomba kubyibaza. Uri umusore, uri inkumi, uracyari umugenda se, ni ukwibaza ngo igihe kizagera nzagira abankomokaho b'abahungu n'abakobwa bazarya iwanjye, bakanywa iwanjye, bakarara iwanjye, bakaganirira iwanjye, bakigishwa nanjye. Ukwiriye kwibaza ngo mbe hirya yo kugera mu isi biyoboye, bitegeka, bipangira, bazamara iki? Bazabarambuyeho. Ni ibibazo bigera mu icumi umuntu yibaza kugira ngo ku Mana namaze iki? Kuri njye nzimarira iki? Ku bandeze nzabamarira iki? Ku bambona, ku banyumva, ku bandeberaho, ku bavandimwe, ku baturanye, ku nshuti n'abazankomokaho. Ni ibibazo umuntu agomba kwibaza niba azaba ingirakamaro, kuko biratekerezwa. Ntabwo kuba ingirakamaro ari nk'impanuka. Kuba ingirakamaro ntibyiganwa mu kanya gato, ahubwo birakenewe. Se w'umukiranutsi azishima, kandi ubyara umwana ufite ubwenge azamwishimira. Utere nyoko wakubyaye kuvuza impundu. Iyo ngingo ya mbere tukaba tuyiho, kuko icyo turi kureba kwigana n'ijambo ritubwira kuba ingirakamaro. Ku ngingo ya kabiri iravuga kuri ba bantu twavuzeho kandi dushaka ko dutekerezaho cyane. Ni inkingi enye zisabwa kugira amakenga. Ni Abaroma 12 umurongo wa kabiri n'uwa munani. Harimo aya magambo atubwira ngo ntimwishushanye n'ab'iki gihe, aho umuhungu muhinduke rwose mugize imitima mishya. Ibyo bavuze ngo ab'iki gihe aba bashaka kuvuga babi. Ntacyo wakora. Mu gitabo cyitwa Twebwe n'abana bacu haratubwira ngo buri gisekuru cyose mu myaka 25 yagiye igira abantu b'intangarugero mu bibi. Noneho ku bw'ibyo abo nibo bitwa ngo ni ab'iki gihe. Bamwe baba bavuga nabi, abandi baba barya nabi, abandi baba baba nabi,
abandi baba bambara nabi mbese bya bintu bitanu umuntu asabwa kureberwaho ndi buze kugeraho nyuma nibyo ndivuga ngo nibura tubyiteho cyane umuntu areberwa ku myambaro akareberwa ku magambo ku bikorwa ku myifatire n'umucyo mu maso ibyo bintu niyo mpamvu bakubwiye bati ntukishushanye n'ab'iki gihe kugira ngo utazagira icyo usa nacyo unyuranyije n'ibyanditswe byera kuri iyi ngingo umurongo wa munani w'icyo gice cy'abaroma 12 cyangwa uhuguragira umwete wo guhugura ubwira ubuntu abwira atikanyiza uwutwara atwara n'umwete icyo twitaho ni ugutwara kugira ngo nibura abantu bose bagerageze kumva neza ubundi kubaho ukabaho hari abo ushinzwe ukabaho hari ibyo ushinzwe hari ibyo usabwa kubazwa hari abo ushobora kungura ibitekerezo niba hari ahakeneye amakenga n'aha ngaho kubera iki uko useka hariho abazaseka ko uko uvuga hariho abazavuga ko uko wambara hariho abazambara ko uko utegeka hariho abazategeka ko uko uyobora hariho abazayobora ko yarangiza birakwiriye ko uwo munyamakenga mukanda kose mu gitabo cyitwa ibihamya umuzingo wacyo wa gatatu umurongo wacyo niyo 232 harimo aya magambo byanditswe byera bitubwira kugira ngo umuntu wese uzi ko ashinzwe abandi ajye agira n'ubwenge bwibaza kugira ngo ejo atazibwira ngo kuyobora ni ishema ahubwo kuyobora ni umutwaro ubwo kuyobora ari umutwaro rero ahangaha biraza kutworohera aho buri wese agerageza kumva kandi bigashoboka impamvu hatabayeho gutekereza neza iki gitabo ndagisomamo aya magambo paji 332 yavuze ngo considere toutes choses avec priere ikintu cyose ubona iyo ubanza kugisengera ntacyo uzi ntacyo ushoboye nta n'uzi icyo cyaba gitwaye cyangwa ko imari yabubwiye cyangwa bakibonye niyo mpamvu igihe cyose ugiye kugira icyo ukora ujye ubanza gusenga que tous nos frères bene data bose qui assistent à des conseils bajya bagira amanama bajyamo bene data bajya bagira amanama bajyamo hano nubwo ari iby'itorero ibyo ndabijyana no mu bandi bose batuyoboye baba ari abaganga baba ari abategetsi yaba ari inama z'ababyeyi yaba ari iz'abigisha umuntu wese uzi ko ari aho ajya akenerwa mu nama unyumve utege amatwi et à des réunions de comité prennent comme devise ses paroles. Umuntu wese ugira ahantu ajya mu biganiro yarangiza bigambiriye guteranira hamwe kandi bakajya inama nihaye amagambo ngo je travaille pour l'état et pour l'éternité. Ahantu hose waba warageze mu nama ahantu hose waba warasabwe ibitekerezo ahantu hose waba waragize icyo utegerezwa aho ngo uvuge ahantu waba waragize aho utanga icyitegererezo uzamenye ngo avuga ngo je travaille pour l'état et pour l'éternité ibyo ukoze ibyo ni ibya none bikaba n'iby'iteka ryose niyo mpamvu umuntu wese uzi ko ayobora abandi umuntu wese ko azi ko atanga inama umuntu wese ugira uzi ko azihamagaza namenye neza ngo icyo akoze ntigishiriraho ni icy'iteka ryose impamvu je suis responsable devant Dieu de mobiles qui me font agir ugomba kongera kwibaza uti nzabazwa n'Imana ibyanteye gukora nzabazwa n'Imana kuko Imana yo abantu bo bareba igikorwa abantu bakumva amagambo ariko Imana yo yita ku mugambi ni iki cyaguteye gukora ibyo rero bwo Imana izabikubaza ukwiriye kujya gukora ukabanza watekereza ngo nyagasane bibona ate kizwe kuwuhe munzani ese ndaterutse cyangwa ndaremereye bitewe n'uko Imana yo yita ku mugambi fezu notre cette prière du psalmiste je nawe dushinzwe abandi ni mu nama rekirise irisengesho ry'umunyaza buri ribi ryacu zaburi 141 umurongo wa 3 bibiliya ivuga itya zaburi 141 umurongo wa 3 hatwereka neza ibikwiriye kubaho haranditse ngo
gusenga kwanje gushyizwe imbere yawe kumubavu no kumanika amaboko kwanjye yanjye kubeka igitambo cya nimugoroba Uwiteka ashyira umurinzi imbere y'akanwa kanjye rinda umuryango w'umunwa wanjye tuhindurira umutima wanjye ku kibi cyose ngo njye nkorana imirimo yo gukiranirwa n'inkozi z'ibibi aya masengesho shyira umurinzi ku kanwa kanjye bikwiriye umubyeyi ariwe bikwiriye umuganga ari ku bitaro bikwiriye umutegetsi ari muri biro y'abategetsi bikwiriye umwigisha ari ku ruhimbi cyangwa se ku ishuri yigisha abanyeshuri aba ni abantu banyurwa imbere n'abantu benshi cyangwa bakanyurwa na bake imbere ariko bazanyura imbere ya benshi ubwo ndavuga nk'ababyeyi ababyeyi ntabwo bahura n'abantu benshi ahubwo bahura abantu ibyo bita monotoni banyurwaho na bamwe babanyuraho igihe kirekire ariko abo babanyuraho bazagera kuri benshi niyo mpamvu bakwiriye kuba abantu bazi ko barinzwe kugira ngo mu magambo yabo Imana izaba yarashyize umurinzi ku kanwa kabo abaganga imbere yabo hari abarwayi abirwaza n'indembe abatazi kwisobanura n'ababizi indwara zikomeye n'izoroheje impanuka n'ibyorezo hari igihe wamugeraho kamwira uti wari ukurikira n'ubusa tuzakira yarangiza agataha aho kwicwa n'indwara yari arwaye akicwa n'ijambo wamubwiye niyo mpamvu ukwiriye gushyira umurinzi ku kanwa kawe kugira ngo utazakorana ibibi n'abanyabyaha abategetsi ni uko nguko hari igihe umaze kuvuga abo ubwira bakuziho nk'ubutegetsi abakuzi nk'imiterere abakuzi nk'ufite ubushobozi hari igihe cya kindi umaze kuvuga bo witegura guplanifia bo bagakora icyo bita execution ibyo uvuze bakazabishyira mu bikorwa kandi ari wowe usohoye gusa uburyo ushoboye kuvuga ngo oya bakabireka wavuga yego bakabikora kubw'ibyo ukwiriye kugira abarinzi ku kanwa kawe kugira kuko ibyawe umugambi waguteye kubivuga Imana izakubaza iteka ryose ntabwo Imana izashyira mu rubanza umuntu bitewe n'uko yari umunyedini ahubwo izashyira umuntu mu rubanza kuko yari umuntu icyo gusa cyonyine ubwacyo ejo abantu benshi cyane bibwira ngo ntibajya gusenga bajya bibwira ngo hari nta rubanza rubaho rw'abantu urubanza ni urw'abantu ntabwo ari urw'abanyamadini ni urw'Imana mbere y'umuntu umuntu wese azabazwa icyakora uhuze byinshi azakubitwa nyinshi kuruta uhuze ibiki ok nome ne doit prendre dans nos comités une autorité prépondérante et se prononce pour tous nta muntu n'umwe ukwiriye kumva ko ari we kizigenza ngo yibwire ko icyo avuze kizagenderwaho na bose ngo wicare utuzi impamvu quelle méthode et le plan soit considéré sérieusement uburyo n'imikorere bikwiriye kugenzurwa byihagije afin que l'on puisse examiner leur mérite respectif kugira ngo ibyo dukoze ibyo tuvuze turebe bihabwe agaciro kabyo kabikwiriye et décider quelles sont les meilleures duhitemo igikwiriye abo ni abantu bashinzwe abandi nibo zankingi ngana ku musozo w'iyi ngingo haranze ngo autant que possible que nos frères et sœurs soient mis au courant des plans adoptés par le comité. Uko byaba bishoboka kose bene data n'abashiki bacu ntibamenyeshwe imyanzuro n'ingamba zagezweho impamvu kugira ngo badakora bakoze nabi kandi hari gutunganya epfo avuga ati demande au seigneur de vous accompagner dans chacun de vos conseils we bantu bari wa buryo bune bwavuzwe ababyeyi abategetsi abigisha n'abaganga muje musaba nyagasani ngo ajye abaherekeza mu nama mugiyemo zose zaba iz'igihugu imbere zaba ari zihuza ibihugu zaba ari zihuza akarere yaba zaba ari zihuza amatorero yaba ari zihuza amoko yaba zaba ari zihuza amahanga yubwira Imana ngo mperekeze kubera iki icyo uvuga n'icyo utekereza nikigirireme Imana izabara umugambi niyo mpamvu si le présent à vos réunions toutes les questions seront examinées consciencieusement et avec prière niba Imana izaba yaguherekeje ikaboneka muri izo nama izashaka igisubizo gikwiriye maze avuze ngo
yavuze ngo toute les questions seront examinées consciencieusement. Mwabisengeye ikibazo cyose niyo mpamvu muzasanga hari abantu benshi cyane ngo twagiye mu nama turabivuga birapfa turongera turabivuga ubu barakubwiye ngo ibintu byose yaba wowe mutegetsi yaba wowe muganga yaba wowe mubyeyi yaba wowe mwigisha igihe cyose ugiye mu nama yubwira Imana ngo mperekeza niho ibibazo byose bizasuzumwa neza cyane les mobiles inavouables seront mis de côté imigambi idashyitse cyangwa se mibi izashyirwa iruhande et la droiture caractérisera toutes vos décisions maze gutunganya bizaranga imyanzuro yanyu yose ngaya amahirwe yo gusenga iyo ugiye mu nama hamwe n'abantu bititaye ku nzego z'itorero cyangwa z'ubutegetsi cyangwa z'amashuri ahubwo umuntu wese utinya ngo ibyo azavuga bishobora kuzagira ingaruka mbi azajya abwira Imana kumuherekeza kugira ngo ibibazo byose bitari ngombwa birekwe ahubwo ibyabyara umusaruro mwiza ibyo byumvikana kandi bifate ku mwanzuro ukwiriye yafatiye quel que soit grande ou petite byaba ari bikomeye cyangwa ibyoroheje il est indispensable que vous cherchiez d'abord conseil auprès de Dieu byaba ibibazo bikomeye cyangwa byoroheje ujye ubanza wegera Imana mu masengesho kugira ngo ayitange inama ubwa mbere afin de pouvoir donner votre avis kugira ngo nibura ushobore gutanga imbere y'abandi uko ubibona imyumvire yawe yumvikane uzaba wasenze Imana ngo nibura ijye iguha uburyo bwo kubivuga neza wowe ukora mu kamenyero veillez donc de peur que vos occupations journalières ne vous fassent négliger la prière mu buzima bwanyu bwose muzirinde ngo ibyo mukora bitazababuza umwanya wo gusenga ntibikabeho ko umuntu abaho maze gucuruza korora guhinga kubagara gusarura ngo uvuge ngo Imana imbabarire nabuze akanya oya uzabura kaba akanya k'ibyawe ariko akanya kubonana n'Imana ntikazigere kabura ngiyi impamvu avuze ngo kubera iki alors que la force que vous pouvez puiser vous est si nécessaire kuko imbaraga umuntu akura mu masengesho abazikeneye ce serait un grand mal de priver votre âme de la sagesse céleste kubura umwanya wo gusenga ni ikibi gikomeye kuko umuntu uguze umwanya wo gusenga aba yinyaze ubwenge bw'ijuru ngiyi impamvu yo gusenga kandi imirimo ntitubuze kubikora hepati vous avez besoin de cette illumination que Dieu s'est fait donner imurikirwa rivuye ku Mana ritangwa n'Imana yonyine iyo utasenze nturibona ukeneye gusenga kugira ngo kumurikirwa k'ubwenge kuva ku Mana kukugereho parakomeje ati il n'est capable de traiter ses affaires s'il ne possède cette sagesse ta muntu numutegereje kuzikemura ibibazo niba adafite ubwenge bukomoka mu bisubizo by'amasengesho yabonanye n'Imana ibyawe bizakunanira niba ari iby'abana niba ari iby'umugore niba ari iby'umubano niba ari iby'ubutegetsi niba ari iby'iterambere niba ari iby'imishinga ukeneye ubwenge buva ku Mana bukomoka mu kwa bw'Imana ngo mbana nanjye kirinda tambutse ntabwo bitinda niyo mpamvu ubwo abandi bazakwigana bakakwigana kwambara uzabanza urebe kutambaye gusa urebe kutambaranye ubwirasi urebe kutambaranye umwanda urebe kutambaranye ubutandami urebe kutambaye ibyo kwigererezaho cyangwa se kurarikira ibikomeye amagambo ureba ko amagambo yawe ugiye kuvuga atayo by'abandi atateranya abantu atabicisha atabarimo uburiganya atabarimo agasuzuguro ibyo nabyo abandi bazabikwigana uba ugomba kwitonda gira amakenga ibikorwa ibikorwa mu byakozwe 2024 umurongo wa 16 haranditse ngo nicyo gituma mpirimbanira kugira umutima utandega ikibi ngirira Imana cyangwa abantu iminsi yose hari abayobozi 5 baba mu bwenge harimo Imana ubwayo ikorana n'umwuka wera umwuka wera agakorana n'umutimanama umutimanama ugakorana n'ubwenge
ubwenge bugakorana n'ijambo Imana yavuze. Ndasubiramo. Hari abayobozi batanu baba mu bwenge bw'umwuka. Haba mu Imana igakorana n'umwuka wera. Hakaba umwuka wera ukorana n'umutimanama. Hakaba umutimanama ukorana n'ubwenge. Ubwenge nabwo bugakorana n'ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu aba bayobozi bose ni sheni kenderanye aho bibiri kubwira ngo nabiki ijambo rya mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho uburukumba ku ijambo ry'Imana ribereho kwa mu mutima kandi cyo cyicaro cy'ubwenge n'ubushake n'imyanzuro ariko bavuze ngo naribike mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumuraho kubwo umutima nama muzasanga muri Yesu yabakubwira ngo nuya kunyura iburyo cyangwa ibumoso muzumva ijwi rikubwira ngo iyi nzira iyi niyo nzira abari ukomeza ibyo ni ijwi ry'umutima nama Yesu ati nzabaha umufasha kuba namwe ibihe byose uwo ni umwuka wera nicyo gituma Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwa kabiri rw'Abakorinto 13:14 ababwira aya magambo kwiza imbaraga zikwiriye kubana natwe avuga aya magambo agira ati Abakorinto ba mbere igice cyaho ni cya cumi ba kabiri igice cyaho ni cya 13:14 akaba ari byiza ko abantu bamenya ibisabwa aranditse hagira hati 13 rwa kabiri rw'Abakorinto aranditse ngo ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo urukundo rw'Imana Data no kubana n'umwuka wera bibane namwe mwese urumva ko hari ubuntu bwa Yesu hari urukundo rw'Imana hari n'imbaraga z'umwuka wera noneho wakubitiraho rya jwi rikubwira wakubitiraho na wa mutima wawe ubwenge bwawe wakubitiraho n'ijambo ry'Imana n'abayobozi ukeneye igitondo n'ikigoroba ubakeneye ku manywa na nijoro ubakeneye ugenda cyangwa wicaye ubakeneye uri iwawe cyangwa uri ahandi ubakeneye mu kazi kugira ngo nibura Imana ibwire umwuka umwuka abwire umutimanama umutimanama ubwire ubwenge ubwenge burebere niba ibyo utekereje kubera iki ntabwo ari uko umutima wawe washindikanye n'umutimanama ahubwo ni uko iyo Imana ivuze na Satani aravuga kumenya kuvangura ayo majwi yombi muri wowe bisaba kugereranya ibyo wumvishije mu bitekerezo n'icyo ijambo ry'Imana ribivugaho aha ndatambutse niyo mpamvu mu bikorwa ugomba guharimbana kuvuga ngo kino gikorwa nkoze koreye uriya njyewe nakwemera ko bakinkorera ese njyewe nakikorera njyewe ubwanjye yarangiza bigatuma bwanzura igikorwa njye gituma Pawulo yavuze ngo mpirimbane kugira umutima utandika ikibingira Imana cyangwa abantu iminsi yose imyifatire ubundi mu nzira umuntu afite uko yakwifata agashima cyangwa akagawa afite uko yakwifata akavuga icyo ari cyo bose ni umwirasi ese ni ikigoryi hari n'abavugwa yarangiza bakabwirwa ngo bashobora kuba barasasa niyo mpamvu mu gihe dukurikirana neza igihe twiga abantu b'ababyeyi abantu babigisha abantu b'abategetsi abantu b'abaganga bagomba kumenya ko biga ari bo ba mbere mu kwiganwaho imyambaro uko bayambara amagambo uko bayavuga ibikorwa uko babikora imyifatire uko bifata n'umucyo wo mu maso iyo uvuze icyo bita email ku batabizi ntabwo bazi ko umuntu yihutira kukureba iyo uhuye n'umuntu wihutira kureba mu maso kubera iki nuko nta muntu washobora gufata guhisha uko mumeranye mu maso muri ako kanya iyo umuntu murebanye akwereka ko agufitiye ubwoba akakwereka ko agukunze akakwereka ko atakwishimiye akakwereka ko ari mbese mu maso haravuga niyo mpamvu ntabwo washobora guhisha mu maso keretse nubwo hashyira umwenda ariko mu maso haravuga ubwo bazakwigana imyambaro bakakwigana amagambo bakakwigana ibikorwa bakakwigana imyifatire bakakwigana umucyo mu maso uzirinde icyo burya nicyo bavuze ngo ni influence icyo nicyo bita icyitegererezo iyi ngingo nayo ya kabiri ndayirangije ni inkinga enye zisabwa kugira amakenga ubwo aba bantu ndatambuza ngiye ku ngingo ya gatatu kubakurikiranira hafi ubwo ndabasigaje imwe gusa ni amasengesho arakenewe muri ubu buzima muri kureba turi gusoza umwaka
cyangwa se nubwo yarakenewe n'ikindi gihe cyose igihe kiragenewe amasengesho arakenewe muri Luka aya masengesho se arakenewe ryari uri mu muryango uri mu bishuko uri mu bigeragezo uri mu mahirwe aha ngaha hose harasengerwa uri mu muryango uzahasengere uri mu bishuko uzahasengere uri mu bigeragezo uzabisengere uri mu mahirwe nabwo uzabisengere impamvu Yesu ari kuvuga muri Luka 21 umurongo waho ni uwa 34:36 yavuze ko hariho umutego uzafata isi witwa gusinda ivutu n'amaganya arangije ngo uzagera ku isi yose umeze nk'umutego arangije ati muzabe maso kandi musenge arangije ngo kugira ngo mubashe kurokoka ibyo bintu kandi murangije byose muhagarare mudatsinzwe buriya hari abantu bajya barokoka ikintu ariko umutima yatsinzwe yaragiza niyo mpamvu dukwiriye kuzirikana ibyo bintu mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wacyo wa 3:105 hatwereka impamvu dukeneye gusenga n'icyo bimaze kugira ngo buri wese muri twe abashe guha agaciro ibisabwa haranse ngo rideke la priere ni icyigisho cya 12 mu bihamya umuzingo wa 3 l'idée que la prière n'est pas essentielle est l'une des risées de Satan qui réussit le mieux à détruire les âmes. Uburyo bwo kumva ko gusenga atari ngombwa ni uburyo bwateganijwe na Satani ahanyuriye akarimbura imitima. Iyo akubuje gusenga aba yagushoboye. Iyo akubuje gusenga aba yakuziritse. Iyo akubuje gusenga aba kwatse ubwenge. Iyo akubuje ugusenga aba guteye umuhorera utakwivanamo. Niyo mpamvu kwibwira ko gusenga bidakenewe byaba ari ukwibeshya bikomeye. Yapfura kumbwira ati priye se komeniye aveke Diyu burya gusenga ni ugushyira hamwe n'Imana se la suruse de la sagesse gusenga niyo soko y'ubwenge de la force gusenga niyo soko y'imbaraga de la paix gusenga niyo soko y'amahoro. Yapfura kumbwira ati et de bonheur gusenga ni isoko y'umunezero. Gusenga bikwegeranya n'Imana. Gusenga biguha imbaraga. Gusenga biguha ubwenge. Gusenga biguha amahoro kandi gusenga bikaguha umunezero. Page 227 y'iki gitabo. Aha ni page 156. Ubwo ndi ku ijambo amasengesho. Kugira ngo nibura abantu b'Imana bajye bumva ko gusenga ari gushyikirana n'Imana. Kandi ko asenze ashobora kunguka amahirwe yo gutekereza ku bwenge imbaraga amahoro n'umunezero haranditse hagira hati place votre volonté ou le saint esprit peut les atteindre utekereza zawe ni ushake bwawe yubushyiraho umwuka w'Imana yabushyikira mu masengesho niyo mpamvu ya mbere yo gusenga iyo umuntu asenze abatumye ubushake bwe n'intekerezo ze bijyaho umwuka w'Imana yatinyuka akabashyikira akagira icyo akubuza cyangwa akagira icyo akwemerera dès que nous nous soumettons à lui pour être guidés par sa sagesse igihe cyose tumaze kwishyira imbere y'umwuka ngo atuyoboze ubwenge bwe il pourra nous employer à son service Imana izatukoresha mu murimo wayo si nous bannissons l'égoïsme de notre âme nituramuka turanduye ukwikunda cyangwa se kwikubira ko mu mutima nduzedera en toute chose numara kureka kwikunda Imana izajya gufasha mu kazi kose urimo numara kureka kwikunda umaze kureka kwikubira umugambi warubira ngo ubahe Imana yagukoresha Imana izajya gufasha kuko izi kwiyungutse abahungutse benshi kwiyumenya hamenya benshi kwiyimbaraga zawe zibonetse zungura benshi niyo mpamvu iyo umuntu aretse kwikunda ntibahinduka umugisha kandi niho Imana imuhundi. Regarda Jésus en toute simplicité et avec foi. Mujye muhanga amaso Yesu mwiyoroheje kandi mfite kwizera. Contemplez-le jusqu'à ce que vous soyez inondé de la lumière céleste. Mujye mumwitegereza kugeza ubwo umucyo wo mu ijuru ubasaba. Nous ne prions et ne croyons qu'à demi. Turababaye
turadusenga cyangwa tukizera by'igice demande eromvudonera adire sove kuko Yesu yaravuze ati musabe muzahabwa priye donc mujye musenga kuruwaye mwizere afe de se vous les les autres mukomezanye mujye musenga kandi mwizere mukomezanye bamwe n'abandi priye comme jamais auparavant uhereye none senga kuruta ikindi gihe wigeze usenga abana bari kujya ku ishuri bitarumbuka bagakora bataza ababyeyi batanabakunda abasore barahura n'abanywarumbogi impuha n'intambara ziragenda zica ubwenge bwa benshi umwuma ku isi uwo kugabanuka ry'imvura no kwiyongera ku izuba biriyongera cyane aho izuba riviriye harica bitewe na ozone yatobotse bigatuma izuba uhere mu 1975 bigaragara neza ko ugiye singitangaza ko ujya kubona ukabona umwanzi w'umuntu abaye wo mu rugo rwe niko muri 1976 bavuga ubwo ari uko bimeze gusenga kurakwiriye umuntu ahunga intambara katari umurwanyi ugasiga utwawe utatugurishije ugahomba ibyawe utaragamba ntawe wahemukiye niyo mpamvu umuntu akeneye gusenga impamvu aravuze ngo afait que le Seigneur fasse reposer sur vous sa main bénissante yusenga kuruta igihe wigeze usenga kugira ngo Imana ikurambike ikiganza cyayo gitanga umugisha et vous rendez capable de comprendre la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur de connaître l'amour de Christ. Kugeza ubwo icyo kiganza cy'igisubizo cy'amashengesho kizatuma umenya ko ubwaguke murambararo n'uburebure bw'ikigepfo byo k'urukundo rwa Yesu Kristo rurenze uko rumenywa. Abefeso 3:18-19. Le fait que nous soyons appelés à endurer les épreuves prouve que le Seigneur voit en nous des êtres chers qu'il désire développer. Impamvu ari ngombwa gusenga mu muryango, ugasenga mu bishuko, ugasenga mu bigeragezo, ugasenga mu mahirwe, nuko mu bigeragezo iyo Imana ibitwemereye hari ukuntu biri kuboneka avuga iti ni ukuri uyu muntu arimo icyiza kitaboneka afite amahirwe kitaboneka adendeje kitaboneka adamaraye kitaboneka ahaze kitaboneka yunguka buri munsi ahubwo harimo ikigeragezo gikwiriye kumugeraho kabona nanjye nkabona inyungu noneho ku bw'ibyo ibigeragezo bishobora kuza muri Yakobo igice cyaho cya mbere 11:12 hatubwira aya magambo ngiye gusoma impamvu gusenga bikenewe n'igihe umuntu ageragezwa kugira ngo abantu b'Imana be gukomeza kuba abandi b'amaganya kugeza ubwo n'ikigaragaza igihe kinjara amahirwe babona n'ingorane zaje Yakobo igice cyawo cya mbere 12 haranditse hagira hati 11:12 kuko izuba yabango kuko izuba iyo rirashe rifite ubushyuhe bwotsa byumisha ibyatsi uburabyo bwabyo bugahunguka ubwiza bw'ishusho yabyo bukabura uko ni k'umutunzi azumira mu nzira ze zose 12 harirwa umuntu wihanganiye umugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo iry'Imana yasezeraniye abayikunda ahangaha harirwa umuntu wihanganira umugerageza ibigeragezo byinshi mu buzima bwacu bwa buri munsi dushobora kwibwira ngo ibigeragezo ni ikibazo aho dusa n'umuntu ushaka kujya ku ishuri agashaka gucyura diploma atarahabwa ikizamini ntabwo bishoboka ahubwo imyaka yera ibonye byombi imyaka ibona izuba n'imvura ikabona ikagira umusaruro yagize icyo bita amakamirane tubaye mu byiza gusa kudamara byatwica tubaye mu bibi gusa nabwo amaganya yatwica Imana yemera ko byombi biba kugira ngo ibyiza bitugereho n'ibibi bitugereho kubera ko naho nibura tuzakomere niyo mpamvu Imana ibireba muri twe ikintu cy'agaciro gikomeye ishaka guteza imbere c'est n'yave da notre personne rien qui puisse glorifier son nom yaba Imana ibona igasanga muri wowe nta kikurimo cyayihesha icyubahiro ne prendre pas la peine de vous affiner ntabwo Imana yakwiriye gutungana Imana igusanga igasanga umeze nk'icyondo kitavamo amatafari yakuri kuvuga ngo bavomeremo amazi kuzi ko baye gusutsumo yatemba n'ubundi ahubwo harimo akantu kameze nk'ibumba ubutaka buri bufatane bashyiramo amazi bagakata bakabona amatafari hari igihe Imana ikoni ikabona nawe harimo icyiza n'ubutunzi bukomeye
akavuga ngo uyu muntu wamunyiza mu bigeragezo umutete ugashira kudamara kugashira amaganya agashira mwihebe ukabura ubushira yanyiringira kandi kazamubyaza umusaruro niyo mpamvu twebwe aho kuba bityo rero ahubwo twararangana niyo umuntu yahuye n'ikigeragezo n'abandi baba gusengera bakuganyisha mbese nk'aho imana yakuretse ari bo bagambire kugutabara uye kuba bizi wabaye ibyitegererezo bikomeye uhuye n'umuntu uvuye guca inkwi yarangiza cyangwa asazanye amakara cyangwa ari gucana gaze ukabona yenda guterekaho imyaka wavuga uti twenda kurya ariko uwagira ngo bibe ibijumba cyangwa ibigori cyangwa ingano bibe ari byo biri kubona za nkwi zije byabona bigiye mu kaga none byo ni no viva ibibazo byinshi imana hari igihe tubona igasanga muri twe tutabonye ikibazo tutazaba ikintu noneho ukanga kumenya bigatuma umusaza utamenywe niyo mpamvu imana ishaka ngo nibura abantu bajye bumva ko byanze bikunze aya mahirwe yo muri ubu buzima hari igihe aryoshywa n'ibitubaho kubera iki ntambutse wenda kuri iyi ngingo ngo nse n'umuntu ugitekerezaho neza ngo mubyumve neza imyaka iryohi myinshi iryohi ihiye ni nako abakristo benshi cyane kandi yose nditekwa kimwe utetse epinari n'aminota itandatu wateka ibirayi n'iminota mirongo itatu ibishyimbo n'amasaha atatu n'iminota cumi uri kumva ko byose nubwo ari ibiryo ariko ntibitekwa kimwe nicyo gituma n'ibigeragezo byacu ntabwo bisa kandi n'uburyohe bwacu ntibushya duhiye noneho utatangara ubonye niyo bimaze gushya byahiye ukabona barakaranze none se imana nayo iri gusanga igasanga muri wowe udahuye n'ikigeragezo itazakubona ahubwo igahitamo kugeragezwa cyane ngo uzayibone uzabone ikigeragezo nk'icya Yobu uzabone nk'icya Aburahamu uzabone nk'icya Daniyeli ariko niba uri gukuramo umusaruro icyo nicyo gituma abo twita intwari bose bagiye baboneka nyuma y'ikigeragezo twebwe turashaka ngo tube beza nta bigeragezo bitugezeho ntabwo bishoboka twaba tugiye kubwira imana ngo turye turi babisi niho twakuryohera uyu tugomba kumenya neza ko hari igihe imana yemera ko ibibazo bitubaho komere forujero fe pase paru le fe efe kuko umucuzi anyuze icyuma mu muriro era lasiye puru savuwari akeri metari ira aferi kugira ngo amenye ubwoko bw'icyuma afite mu maboko ye resenyeri perimeke sezamva pasi parafurunezi de la furikisiyo hari aho imana yemera ko abana bayo babanza kureba banyura mu muriro w'akarengane mu itanura ry'akarengane pour se rendre compte de la valeur de leur caractère kugira ngo nibura imenye neza agaciro kabo est il peut être façonné pour son service imana ibiri kureba ko nibura bazashobora kugira icyo bayimarira ariko ugasanga ntacyo bayimarira bagifite wa muteto bagifite wa mudamararo bagifite kwa guhagana kwa nayanye murakubwira ati ngiye nagiyeho pe birananira batetse ibyo kurya birananira sawa ukeneye inzara nyinshi cyane kugeza ubwo bya bindi binanira bishobokera abandi bo bikakunanira bitewe no kumenyera ibyiza ubanza nawe ukamenyera ukakuvamo ukazabyifuza ukumva biryoshye uku ni uburyo noneho wanga kugendesha amaguru ikazahitamo kugenda ahubwo nta n'inkweto yarangiza wananirwa kuyikorera bitewe n'inka igahitamo kwitemba kugira ngo uko wabona kuyikorera wavuga uti ntabwo njya mbona uko nkorera imana bitewe n'iduka bakarisahura mbese hari uburyo imana igiteganya ngo n'ubundi uzarya ariko reka kubonaho kugira ibintu ngewe nka kubura icyo niyo kamaro k'ibigaragazo niyo mpamvu dukeneye amasengesho kugira ngo nibura abantu b'imana bajye bamenya ibi kandi nashatse ko nibura twakumvikana neza sirivuze arrive de combattre inerere fete de votre defete in victoire igihe cyose uzabona hari n'igihe ugize amakosa ntukihebe ntugacogore ntugacike intege ngo ni ukuri umukristo ukaba wakoze icyaha uzashaka ubundi ushakamo umusaruro la leçon que le seigneur nous donne si elle est appréciée icyigisho yesu aduha iyo tugihaye agaciro sera pour nous un secours au bon moment hari igihe bizadufasha hari igihe bizatwungura ibyo wabisoma mu gitabo cyitwa usome byose paji 812 bari kuvuga kwihana kwa petero uhereye umunsi yihakanye yesu nyuma akihana ngo yakunze gushobora kwihanganira abandi banyabyaha ubwo yari kure mu ishuri mette votre confiance en Dieu gaho ushyira ibyiringiro byawe byose mu mana priez beaucoup croyez yusenga cyane kandi wizere en vous confiant dans le seigneur en croyant en espérant à lui jya wishingikiriza ku mana uyizera uyiringira
yambuza puye forte ma sir sa puissance infinie maze uje uhora wiziritse cyane ku mbaraga zayo zitagira iherezo vuse replique vainqueur niho uzahirwa umunesha ngo we amahirwe y'amasengesho le bon ouvrier marche et travaille par la foi umukozi mwiza w'imana agendera kandi agakorera mu kwizera parfa mere fatigue sa croix hari igihe bibaho umunaniro wawe ukiyongera lorsqu'il le lenteur avec laquelle avance l'œuvre de Dieu. Hari aho bidusaba umuhati mwinshi cyane iyo tubonye umurimo w'Imana uri kugenda buhoro. Lorsque la bataille fait rage, maze umurimo ukagenda buhoro kandi urugamba rushyushye. Entre représente le bien et ser du mal, cyane cyane igihe imbaraga y'ikibi n'iyikiza bihanganye. Mais s'il refuse de faillir ou de se décourager, ariko niwanga gucogora cyangwa gucika intege, il verra le niveau se dissiper. Uzaya kubona ibyarigicu kuri wowe bitamuruse. Byari bikwabaje bivuyeho, elle a accompli la promesse de la délivrance. Maze amasezerano yo gutabarwa aboneke, au travers des bruyères dont Satan les entoure. Hagati y'induru n'urusaku, Satan aba akuzengurukije. Il verra le splendide des rayons du soleil de justice. Uzaya kubona ubone izuba ry'ukiranuka rikurasiye. Travaille avec foi et abandonne les résultats au Seigneur. Mureke dukorane kwizera ingaruka tuzihariye ubutitu ngayo amahirwe y'amasengesho kugira ngo nibura tuzabe ingirakamaro tugomba kuba ingirakamaro mu burere tukaba ingirakamaro mu magambo mu myambarire no mu bikorwa mu myifatire ariko tukongera tukaba n'ingirakamaro mu masengesho kuko icyo nacyo kirakenewe igice giheruka ni cyo turi burebereho ni ibiki twareberaho bifite ingirakamaro ngo nibura tubyigane ibintu by'ibimera duhura nabyo ubu buzima muri kureba tubukeneyeho ibintu byinshi cyane ariko abantu benshi cyane ntabwo bakunda kureba ngo bazirikane neza ibisabwa ngo nibura barebe icyakorwa muri iyi si muri kureba amaraso yacu abamo imigabane mike niyo ndibuvugeho n'insoro ntuku zidutungira umubiri n'insoro zera ziwurinda ndetse n'utwitwa plaquette dutuma amaraso ataba amaso rero ndavuga ku basirikare gusa mu gitabo cyitwa Mange et Guérisse page yacyo yo 175 haranditswe hagira hati pour stimuler votre défense immunitaire prenez de la vitamine B5 kugira ngo nibura abasirikare banyu bahore biyongera mujye gukoresha B5 ariko nta nubwo ndi bugatinde abasirikare banyu bahore bakomeye abasirikare banyu be kuba bashonje abasirikare banyu be guhera ku rugamba ibyo baheze ku rugamba bagira abandi biyongera uko bakora mu isi niko n'umubiri ukora umubiri uhora uvo utegura abasirikare noneho ni abasirikare bamarwa n'iki ndagira ngo batwumva mukurikira neza elle est détruite par l'alcool abanywa inzoga bagira abasirikare bake la caféine abanywa ikawa bagira abasirikare bake de pilule contraceptive abahora barenganiza imbyaro bakoresheje kunywa ibinini abagira abasirikare bake les somnifères abanywa imiti itera ibitotsi bagira abasirikare bake l'sulfamide n'imiti bita sulfamide nayo itera abasirikare bake ubwo ni ukuvuga ngo abantu bagomba kumenya neza ngo niba umubiri wacu ukeneye abasirikare kugira ngo indwara z'ibyorezo zitadushobora indwara z'ibyorezo bitadushobora ariko dukwiriye no kumenya neza aho dukomora ingorane zo kubabura ni uko abanywa inzoga abasirikare baragabanuka abanywa ikawa abasirikare baragabanuka abakoresha imiti yo kuringaniza imbyaro abasirikare baragabanuka abanywa imiti isinziriza abasirikare baragabanuka ku bw'ibyo paje yacyo y'iki gitabo ubwo nasoma 175 ariko 162 hatwereka neza ikindi cyakorwa kugira ngo nibura mu gihe turebe icyo twakora iyi B ya gatanu twayikura he haranditse ngo la vitamine B5 est aussi appelée acide pantothénique est synthétisée dans l'organisme par l'intermédiaire des bactéries intestinales à partir de calcium cyane cyane iremwa hakurikije ibintu byo byamumara bimeze nk'imyanda nk'uruzi rurimo ariko calcium bigize mu ruhare on retrouve en particulier dans les choux meilleurs
re, ef, soja, tomate, tournesol, céréales, céréales germées, épinards, gelée royale, son de riz, de blé, n'ibyo. B ya gatanu nubwo ikorerwa mu mara calcium bigizemo uruhare ariko irahari mu mashu ikaboneka mu buki iri mu mata ikaboneka mu magi muri soya mu nyanya mu bihwagari mu binyampeke bisanzwe ibimejeje imboga za pinari ikinyagu cy'ubuki ibiheri by'umuceri ibiheri by'ingano ibyo byose nibyo biboneka mu B ya gatanu ndasubiramo B ya gatanu ifite intandaro mu gutuma abasirikare b'umuntu bahora biyongereye kandi indwara ntizigushobore iboneka mu mashu ikaboneka mu buki ikaboneka mu magi ikaboneka mu mata iboneka muri soya ikaboneka muri tomate mu bihwagari mu binyampeke bisanzwe mu mero ya mu bimejejwe mu mboga za pinari mu kinyagu cy'ubuki mu biheri by'umuceri ndetse n'iby'ingano. La B5 joue un rôle essentiel dans le métabolisme. Kuko ifite uruhare cyane mu kwinjizwa kw'ibyo kurya turya mu ngingo. Transformation de lipides et de glucides en énergie. Kubwa vitamine B ya gatanu, amavuta turya cyangwa ibiryohera turya bihinduka imbaraga zacu. Cyangwa se tugira imbaraga. Formation des hormones corticosirenales, cyane cyane B ya gatanu, ni ituma umusemburo uva muri sirenari ukorwa neza. Erite contre la fatigue et le stress. Icyiza cya B ya gatanu ni ukwihangana n'umunaniro no guhangayika. Elle développe l'ensemble de défense immunitaire en participe pas à la synthèse des anticorps. Ifite uruhare mu kongera abasirikare kuko yongera abasirikare nyine bari n'umubiri. Il est indispensable dans les maladies de peau. Irakenewe cyane mu ndwara z'uruhu. Elle favorise la cicatrisation. Ikaba ituma ibisebe bikira vuba. Avec la vitamine A. B ya gatanu ihuye na vitamine A bituma ibisebe bikira vuba. Elle a des propriétés anti-vieillissement à très forte dose. B ya gatanu ibaye nyinshi ikereza cyangwa se igakumira gusaza vuba. La B5 est tout indiqué pour la chute des cheveux et association avec la biotine. Iyo ihuye na kandi bita biotine ikereza gupfuka kw'imisatsi ubwo bivuze ngo yakereza indwara zose uruhara. Kubw'ibyo rezome yaje l'arrêt de la chute de la l'état de l'échéance de la cavité. Ati kubabikoresha bakuze rero gukereza gupfuka k'umusatsi bituma batagwa uruhara vuba. Elle est également efficace dans les cas d'alopécie y'umusatsi ubwe vuba ngo féminine avec des pigmentations de poils résiduels ubwoya aho bwapfuka hose bwakongera bukamera ainsi que dans la période des enfants, ni byinshi cyane bya bindi by'ibihushi ku bana. Pour les ongles fragiles, on pourra utiliser B ya gatanu. Ku bafite inzara zoroshye irafasha. Rero icyo nari ngendereye twarubwira ngo kuko abantu bamenya neza ngo nawe tekereza ngo amashu kuba ku isi ukarushwa akamaro n'amashu cyo gushaka ibintu by'ingirakamaro none amashu arimo B ya gatanu kuba ku isi ukanirwa kumera k'ubuki ubuki burayifite yarangiza inyanya zirayifite soya irayifite ibihwagari birayifite ku buryo umuntu ashobora kubirya imisatsi igakomera akabirya abasirikare bagahoraho akabirya indwara z'uruhu zigahagarara. Icyo nicyo nashatse ngo nibura buri muntu wese agerageze gukurikirana neza kuba ingirakamaro nicyo gikenewe. Ntabwo ndi buse naho ndi bujye ntinda ahubwo reka duse n'abantu bareba ngo dukore iki mu gukumira ngo nibura turebe icyo twakora. Sari umuntu ufata ya mashu noneho n'ibiyiko bitatu gusa ngaho genda ufate ipinari kiko kimwe ngaho genda ufate ingano zinitse ibiyiko bitatu ngaho genda ubihuze ngaho ufate urunyanya ushyireho ni amashu ni epinari ni ingano zimejeje ndetse n'urunyanya genda ubikatakate neza ubihuze ushyiremo amavuta y'ibihwagari urebe ukuntu ube wongeye abasirikare bitari ibyo ubwo kubwa epinari uvuye amaso kubwa amashu uvuye igifu ubw'ingano ukingiye kanseri zimejeje yarangiza kubw' urunyanya uvura indwara z'amabere. Ibi bintu byose bihuriye muri wowe ukaba ubikoresheje. Buri kintu cyose kigiye kigira icyo cyihariye kikagira n'icyo gihuriyeho n'ibindi.
nta wundi mugambi ubyibye imana yaremye ngo bigira akamaro ari natwe bitugirira natwe yaturemeye kugikagirira abandi niyo mpamvu ariyo ntego nyamukuru ngo nibura abantu b'imana bajye bamenya icyo bakora mu gihe nk'iki ngiki kuko turiho mu gihe giteye ubwoba aho nifuza kurangiriza kuri aya magambo agira ati dukeneye icyo bise ngo urukundo rwa kivandimwe aho bakoresha ngo la vie est une discipline icyigisho cya 18 bihamye umuzingo wa kabiri ubuzima ni ishuri cyangwa se n'ingando naho dutorezwa takiri sera de le monde de chrétien en contre de influence adverse umukristo kiri ku isi wese azahura n'imirwanya binyuranye ntabwo tuzabonera ijuru hano mu isi umwana azaba nabi umugore azaba nabi umugabo azaba nabi umuturanyi azaba nabi umuvandimwe azaba nabi igihe kizaba nabi byanze bikunze ariko mbere ati des provocations ne trop son caractère à l'épreuve ibimushotora bizasuzuma imico ye Satan ifeza face avec l'esprit qui conduit que les grâces qui lui sont accordées se multiplieront uko uzarushaho guhangana n'ibyo uhura nabyo bikushotora nawe ugakomeza guhagarara neza imigisha Imana yakugeneye iziyongera kuko dusaba ngo si l'on supporte en vraiment les outrages et les insultes niba gerageza kwihanganira ibigukomeretsa n'ibitutsi si l'on repose par une vigilance pas de parole douce nuramuka ushoboye kujya usubiza abakubwiye nawe ukabasubiza neza aux actes violentes par la bonté de violence umuntu utakubwira nabi wowe ukamugirira neza c'est une preuve que l'esprit du Christ demeure dans le cœur igihe abandi bari gushaka umwuka babona yuko iyo atitiye abona umwuka iyo asakuje ukabona umwuka iyo asenze agenda ahumirije ukabona umwuka hano haratubwiye ngo igihe cyose uzashobora kugirira neza abakubwirira nabi ugasubiza neza abakubwiye nabi ugashobora kwihangana uri hagati y'abagutuka bizaba ari ikimenyetso k'umwuka w'Imana atura muri wowe ekera seve de sete dive kure dare salma icyo ngo bizaba bigaragara ko amashami y'igiti ari we Yesu ari gutembera mu mashami ari we Mukristo da sete vi nous sommes à l'école de Christ erega muri ubu bugingo turi mu ishuri rya Yesu nous apprendre à être pour apprendre à être doux et humble de cœur muri iri shuri tuhigira babagwaneza naboroje umutima et aujourd'hui jugement nous verrons que tous les obstacles qu'il faut franchir nitugera ku munsi w'urubanza niho tuzasobanukira ko inkomyi zose duhura nazo inkomyi duhangana nazo tukazirenga toutes les difficultés ingorane zose duhura nazo et tous les ennuis ibituremerera byose qu'il faut supporter bya bindi bisaba ngo umuntu abyihanganire sont des leçons pratiques de l'application des principes de la vie chrétienne burya ibikuremerera inkomyi ibikubabaza n'ingorane ni bimwe mu byigisho bishyirwa mu bikorwa mu mibereho y'umukristo nabyo ni birahagije ujya guhinga guhara amabavu wiruka nka guhara kiboha yarangiza bityo hari impamvu nyinshi zibituza amahoro ariko byagenewe kwivanga mu buzima bwacu ku buryo umuntu w'imana atakwiye guhangayika zaburi 91 14 kugeza 16 ngo nzabana nawe makwaho no mu byago ntabwo Imana ivuze ngo nzagukura mu makwaho no mu byago ahubwo izabana nawe kugira ngo bijye bigera ku mubiri niko Yesu yavuze avuga ati mu isi mugira umubabaro ariko ngiye mbaha amahoro yanjye ariko mu isi mugira umubabaro mu isi bagirira mu mubabaro ariko bakagira amahoro muri Yesu rero ibiturwanya ni byinshi ibitugora ni byinshi ariko ntibikatubuze kuba ab'Imana no kubigira akamaro accepter de la bonne manière c'est le so nous aide à l'assemblée au Christ. Iyo umuntu abyemeranye umwuka mwiza bituma agenda asa na Yesu et on va ainsi se casting de chrétien le monde. Mu guhura n'ibibazo uko twifata twahuye n'ibibazo uko twifata twahuye n'ingorane uko twifata twahuye n'ibitugerageza nibyo bitandukanye mu Kristo n'abisi bo bararakara bakitura bakabeshyera bakarwana bagatukana bakariganyana ariko mu Kristo mu kwihanganira ibyo ibyo bitandukanye n'abisi reka dusabe Imana ngo ibidufasha bibe byinshi kugeza ubwo n'ibyo ingorane ntacyo bidutwaza Imana idushoboze mu izina rya Yesu Amen. Umwigisha wacu arakoze cyane Imana imuhe umugisha kandi Imana iranakoze itumye twumva aya magambo yatwerekaga kwitegura kuba ingirakamaro.
rero twihuse reka tugane ku mwanya w'ibibazo turajya tumusomera narangiza abisubize. Ikibazo cya mbere ubwo wenda ni kubihereye ku by'ubuzima turaza guherutsa n'ibibazo byabajijwe mu bindi byigisho. Uyu yabajije ati mfite ikibazo cy'uburwayi bwa infection. Umuntu azana ibintu by'umweru mu myanya y'ibanga yakwivuza iki? Ndi umudamu mfite imyaka 30 murakoze. Sinzi niba n'ibindi nabisoma. Yego. Igihe cyose hari inzira zigera muri eshatu zikwiriye gukurikizwa igihe umuntu yaba afite ibyo bita infection muri iyo myanya y'ibanga nyine. Bwa mbere iyo adatwite afata ibiyiko bitatu by'inzuzi z'ibihaza akazirya abyutse ataranywa amazi. Amazi akazayanywa nyuma y'amasaha abiri. Yagera ku manywa akarya karoti ebyiri yenda kurya. Akarya tungurusumu eshatu yenda kurya nimugoroba. Icyo ni igihe adatwite niho yakoresha tungurusumu. Iyi gahunda ayikoresha iminsi irindwi. Hari aho biba bisaba ko byanze bikunze agomba kugira indi suku ihagije. Ni uko umuntu afata romare agafata utwatsi bita imbatabata twaba tudahari ugakoresha time yaba bidahari ugakoresha igisura. Ibi byatsi uko mvuze byose byo mu bwoko bita plante potagere yarangiza ibyo ngibyo bitetswe ukayungurura ayo mazi ushobora kuyicaramo yarangiza iminota 10 ukivura. Ushobora kudakoresha ibyo ugakora ibyo bita irigatere. Ni ugufata ya mazi ukayakurura wa ari meza ukayanyuza mu nzira z'inkari yarangiza akagaruka ariko yishe imbuto z'indwara. Ubwo ni ubundi buryo byo bikorwa gatatu mu cyumweru ukwezi. Noneho akajya ahinduranya n'imyambaro cyane cyane ngo ye kwambarana n'abaribo bose kandi imyambaro yari yambaye akayimesa akayanika akayipasa kugira ngo izo mbuto zipfe. Ariko tubwira ko uwo muntu atwite. Noneho icyo akuramo ni tungurusumu ibindi byose arabyemerewe. Murakoze. Ikindi kibazo uyu yavuze ngo mfite ikibazo inyama zihera ku menyo zijya zibyimba zikandya cyane hakava amaraso kandi ndumva mfite umwuka ugaze. Uyu we yafashwe iki? Buri muntu wese ufite ikibazo cyo kuribwa mu kanwa cyane cyane ku binyigishi aba agomba gukunda kurya karoti ariko ayihekenye. Icyo ni kimwe, karoti iri wihekenye we ivura ibinyigisha. Icya kabiri, umuntu afata korigate akayivanga n'amakara n'ibumba. Ndetse ku babizi hariho na za korigate z'amakara. Noneho yarangiza ukogesha nijoro wenda kuryama. Yarangiza iyo ari ibumba wakoresheje, ubanza gukoresha korigate, yarangiza wamara kuborosa neza ubonye ko imyanda yose ivuyemo, ugafata noneho korigate ivanze n'amakara n'ibumba, akaba ariyo uborosesha byo bikararamo. Ukajya ukunda kurya ibintu bibisi ukirinda gukunda amasukari. Yego, murakoze. Ikindi kibazo uyu yavuze ngo mfite igiturugunyu mu kwaha, igihe cyose ngiye mu mihango kiratonekara cyane nayivamo ububabare bugashira. Ndi umudamu nkimara gutwita byabaye nk'uko byamberaga ndi mu mihango. Uburyo bwiza nubwo kuri uyu bitoroshye ari byiza kwivuza bitari kuri kugira ngo abantu bamenye ngo mbe niki kimutera ibyo bibyimba. Ariko azaba akoresheje sose y'inyanya na soya kandi yaba hari aho azabona umukeri agahekenya amababi 5 y'umukeri yenda kurya nimugoroba akanyuka iminsi 7 iriya sose akayirya ku manywa 3 mu cyumweru akarindira akamenyero akagabanya ibintu by'amavuta amafromaje n'amafi. Murakoze. Hari undi nawe wari wabajije ikibazo ngo afite umwana urarahekenya amenyo yamufashishe ni karoti. Abana bahekenya amenyo baba bafite ikibazo cya sikarisa nyinshi mu gifu akaba biba ngombwa ko babaha karoti mu gitondo akabikora iminsi 7 yarangiza izo nzoka iyo zivuyemo nabo birashira. Ngaho reka tujye ku bindi bibazo byabajijwe nabyo dufashe kubisubiza kugira ngo ducungure umwanya. Uyu yavuze ngo mwaramutse neza nitwa Rehema ngize ikibazo kuri iyi ngingo yo guca imanza none ko abanyabyaha batazazuka none bazacibwa imanza bate kandi batarazutse. Urakoze. Arakoze cyane. Mu ijuru
mu manza zizacibwa hariho abantu bazajyayo ni buryo butatu hariho abazajyayo ariko ubona mu buzima busanzwe batari babikwiriye hari nabandi bazareka kujyayo ubona bari babikwiriye noneho izo mpamvu zizatu nawe ubwawe abazacirwa urubanza saba ariyo kuko abariyo bo gukiranirwa kose kuzaba kwaribagiranye imana izaba ibyaha byabo byarajyanye na satani ari we hene yazaze ahubwo ibyo abantu bibaza karunaka ko ataraha byagenze bite noneho habeho gukurikirana dosiye ye yavuye gusenga ararwana ariko asubira gusenga atihane burya byayo ndi yari afite yari yarabyibye burya kwa kundi wabona agatashye na ya nshuti ye byari bimeze bityo ibyo byose bizatuma abantu benshi cyane bongera gusubira muri dosiye ari kugira ngo bamenye neza intandaro y'uwo muntu kubura ubugingo bizaba ari ugusobanukirwa impamvu atabonetseyo kugira ngo hadatekerezwa ko hari akarengane kabaye murakoze reka turebe ikindi baranditse ngo murakoze mudufashe kudusobanurira iby'ibihumbi ijana na mirongo ine na bine nubwo turi bugerageze kubisobanura ariko mu bitabo byo harakwira ngo umuntu ntiyemererwa gukorera kuvuga ngo azabimwe ngo no kubyiga ntibyemewe mu butumwa bwatubivuze ngo akabiri ariko ngiye mu byo bita eskatoloji ndavuga bike cyane bwa mbere kuba ari ibihumbi n'umubaruda ibyo bavuze ngo benshi cyane n'ubuhanuzi ntabwo ari umubare w'ijana mirongo ine na bine ntabwo aribo bantu bava mu isi gusa kuko Yohana yabonye avuze ngo ni abantu mutabasha kubara ariko bari abo babazwe ubwo ni byahishuwe karindwi ni abantu umuntu atashobora kubara noneho ariko hariya ho kuba ari ibihumbi ijana na mirongo ine na bine ngo ni bo bajyana n'umwana w'intama hajya hose ni ikintu kiri ni special noneho ku bw'ibyo abo bantu bihariye bagizwe n'ibintu bitatu uburyo umuntu arimo kane imana ikavuga gatatu iyo dushyitse bivuga ngo umuntu ukundisha uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubutunzi bwawe bwose bigaragara neza ko umuntu ashatse yanakwigaba kabiri uruhande rumwe akaba umukristo undi ahandi akaba umupagani ibyo birashoboka ariko iyo amaze kwiyungana Yesu k'ubwenge n'umwuka wera k'imbaraga n'imana k'urukundo iyo bamaze guhura uwo muntu abashyitsi kuko za mbaraga eshatu iyo zimurimo tuye muri bo ngendere muri bo abakomeye noneho itorero ry'imana ryagiye rigereranywa neza ko iyo ufashe ka gatatu ku ba kane kaba cumi na kabiri kaba itorero ry'imana iryo torero ry'imana iyo ufashe rya torero ry'imana ry'intumwa cumi n'ebyiri ukava imiryango cumi n'ebyiri ijana na mirongo ine na kane ijana na mirongo ine na kane bihera kugashyiraho umubare utagira akagero w'igihumbi bikaba ijana na mirongo ine na bine bazaba bari ubwoko bw'imana ku isi kandi ari n'itorero ry'imana ku isi babaye intwarire rakoze ikindi kibazo babajije ngo mudufashe kandi aba bantu bazazuka abasigaye bakoze ibyaha nabo bazazuka gute ko hari inyigisho ivuga kwicuza kwicunguza amaraso murakoze ndi muri Zambia nta kwicunguza amaraso kuba twacunguwe na Yesu gusa ahubwo hari ukuntu abantu bibeshya muri izo nzira itorero ry'imana ntabwo ubwo izo nyigisho ziba zicamikiye ku ijambo rivuze ngo bizaza mu ibanga ngo hariho abantu bazahura n'inyamaswa ariko si byo inyamaswa y'ubwayo igasizaza irwanya abasigaye igambiriye gushyiraho icyumweru mu isabatizeho bizaba ku mugaragaro bizasoza imbabazi zirangiye yarangiza ibyagonjwe bisukwe n'ibigera ku cya karindwi Yesu azaturuka ku bicu naturuka ku bicu abera uyu mubiri wambaye gupfa uzambikwa kudapfa abapfuye bakiranuka bazuke umugabane wa kabiri wabo bazazuka ni uwo babonye Yesu apfa babigizemo uruhare mu kumwica no kumukoza isoni bazazuka bakamureba gusa ngo bamenye uwo bakora aho gahubwo yari igihangange bakongera bakicwa n'ubwiza bwe ariko ntabazicunguza amaraso byaba bindi bakubwira ngo bazabana ngo mu myaka igihumbi ngo itorero bazaba bari kwicunguza amaraso ni ukubeshya murakoze hari ikiri kibazo yabajije ngo ni Maombi Esperance isabato nziza nagize ikibazo ngo abazuka mbere bazajya guca imanza ariko ko nari nzi ko abapfuye bose bazazukira rimwe none ngo bazasigara abanyabyaha none mudusobanurire
bo bazazuka nyuma y'imyaka igihumbi. Murakoze. Abanyabyaha yaba ari abari bazima n'abari barapfuye kera batarimo ya karte kagatsinda ka special nako abo bo ntibo bazazuka isagarutse. Abanyabyaha yaba ahubwo bazaba bakiriho bazapfa ari abanyabyaha. Abanyabyaha bazapfa, abapfuye ari abanyabyaha, siko bose bazazuka, ari ibitsinda rizazuka. Abo nibo bazazuka ku muzuko wa kabiri witwa imyaka nyuma y'imyaka igihumbi. Ariko abakiranutsi bose bazavuka ahubwo kuri sheni, ntabwo bazavuga ngo huru, ahubwo bazagenda bazuka. Ariko bitwaye umwanya munini cyane kuko Imana nivuga bizaba n'iteka bikomeye. Uyu yavuze ngo we yarari kubaza iki noneho abo bandi bazazuka ryari? Ego yaravuze ngo mbese abo bazaba batazutse bazazuka nyuma y'imyaka igihumbi. Uwo muzuko wa kabiri ego bazukiye kurimbuka by'iteka ryose. Ego murakoze. Uyu we yabajije ikibazo cy'ubuzima n'ubwo yabajije nyuma, yavuze ngo ikibazo, iyo umuntu arwaye umugongo atari kubona byihuse ifu y'uburo n'ifu ya kokonati, hari icyo yamufasha? Yamufasha atari kubona ifu y'uburo, ifu ya kokonati, hari icyo yamufasha yonyine? Kokonati yo ubwayo niyo ishinzwe kuvura umugongo. Ahubwo kubatabyumva neza bigora ni uko iyo kuvura umubiri nyirawo adafite amaraso, imitima igeraho itinze, irakikiririza cyane ikagenda buhoro. Niyo mpamvu havangwamo uburo, kuburo bwihutisha kugira amaraso. Noneho ariko umuntu adafite uburo yakoresha kokonati kandi yamuvura. Ikibazo dusorezaho ni ikibazo umuntu yari yababajije kiri kubaza ngo mbese abana b'Imana ubwo yari ashingiye ku cyigisho cyigishijwe kare cyatubuzaga kuba ab'isi tukaba n'ab'Imana igice, ari kuvuga ngo mbese nk'abana b'Imana biremewe kwizihiza bonane ndetse n'amaniveriseri. Bonane n'aniveriseri biranzwe mu gitabo cyitwa Urugo rwa Kirisitu. Tubyizihiza ariko muri metode ijyaniranye n'uko twizera ku mpamvu nk'eshatu. Dufite abana bafite urungano, tukagira iminsi mikuru y'abaturanyi, tukagira abaturarikira kujya mu birori byabo, tubihagarikisha kugira ibyacu. Ibyo birori nutabikora iwawe ukabica amazi, umwana waragenda kandi yagera arandurirayo. Umuturanyi nandarika nkangabwirwa ndi mu rugo araragiye. Noneho twebwe ibyo kwidamararira, ibyo kwihaza, ahubwo tubigira ibihinduka byishimye. Ni ubundi buryo bwo gutuma abacu batajya mu isi, ariko si uko twebwe tuba dukuriwe, ni uko twebwe amashimwe yacu ni aya buri munsi. Mu gisubizo kigufi, ibyacu byo tubikora dute? Kuko hari uwavuga ngo ibyacu akagira ngo ubwo nawe arakora indi fete, ariko ye kutuma abana bajya kure ahubwo bagume mu rugo bari gukora. Nawe arabateranya yego, yarangiza akabigisha. Yewe n'utwo turyo yadutegura itorero ryakora amateraniro, hari n'abakora uwo munsi bakira umunsi wo kwihereza ubusa, hariho abakora ifunguro ryera, hariho imiryango yaterana ikavuga igahuriza abana babo hamwe, yarangiza mbese nabo bagahabwa ukantu k'akarori ariko kagambiriye kubakumira, karimo ibyiza bitari ukwihimbaza ahubwo bigamije kwimbaza cyo kwishimisha no kugira ute. Ahubwo twebwe dufata ituro tugatura Imana yuko yaturinze umwaka wose. Binasobanuke kuri aniveriseri, ibyavuye muri aniveriseri, izo mpano si izo guhimbaza uwavutse, ahubwo zikoreshwa mu guhimbaza Imana. Murakoze. Yego. Muzehe arakoze cyane ku bisubizo aduhaye by'ibibazo byari byabajijwe, kandi ndatekereza buri wese ashubijwe. Rero naha buri wese, ntabwo ari byiza ko ukora ibirori byo kwihimbaza, ahubwo ujye ukora ibirori bigambiriye guhimbaza iyakuremye. Ubwo yaba iyo minsi mikuru yaba iki, ntabwo dukwiriye kubikorera kwihimbaza. Ikindi ngo niba binabaye, ntabwo ari byo birori byiza byo kuba tubonye uburyo dutumira bazatwishyura, ahubwo babandi bababaye bakeneye kubona impuhwe z'Imana biturutse kuri wowe. Rero bijye biba ibya buri wese mu nshingano ye. Niba niyo aniveriseri yabaye, ibe yiganjemo guhesha Imana icyubahiro, ibyigisho byiza byongera gukangurira umuntu kuba mwese ari ingirakamaro. Rero reka dusoze kuko twize
twize kare twize kuvuka neza twiga ibizashingirwaho mu rubanza tunashoje tubona uburyo umuntu yategura kuzabingira kamaro kandi twasobanuriye amagambo menshi y'ijambo ry'Imana aho twabonye ko aho kugira ngo Imana iguhombe ijya yemerika guhombya ariko ikabona wowe rero byaba ari ikibazo iramutse yaraguhaye ibyo yaguhaye akaba ari byo bimpamvu yo kuyivaho reka duharanire kubingira kamaro umwana kosora ibye umubyeyi akosora ibye mwarimu akosora ibye umuganga nawe akosora ibye kandi twabonye ko nitwishingikiriza ku Mana mbere yuko tujya mu nama yabitorero cyangwa isi zidusaba kwitabira tuzatanga ibitekerezo bizima kandi bikurura ababibwiwe maze Imana yigaragaza ihabwa icyubahiro reka tubisabirane Imana biduhe ubuntu mu izina rya Yesu.